make navuga ko ari imyiteguro imeze neza kuva dutangira kwa mbere kugeza uyu munsi abashinyi bari gukora neza nta kibazo muri make fiya bose barahari sofke hari abataragera ariko nibaza ko nabo muri iminsi bari bageze muri hamwe nabandi muri group nibaza ko cyumwe gitatu cyagitangira tumeze neza twese bose bahari na kibazo kugeza kuri sa hari Jibrine utaragera hari Armel utaragera ya wenda nabake barwaye kapiteni ararwaye ndabarasa utameze neza ariko ndakeka ko next week bizabyatunganye ukurikije uburyo bari gukora bafite moral urabona ko bakeneye nabo barabona ko bitagenze neza fazale bafite moral bakeneye kugira icyo bongera kwerekana muri fazer tour kugira ngo bagaragaze ko ari cyo bashoboye rero mfite icyizere yuko bizagenda neza kongiyemo nta muhanga Titi yaraje muri groupe harimo Kevin harimo Eric Mugisha harimo abana bakiri batoya nibaza ko baje kongera amaraso muri team harimo Titi ufite experience nawe nibaza ko aje gutanga umusaruro muri Gasogi ndibaza ko bizarushaho kuba byiza birasaba ko buri mukino tuzafata nkundi ni ukwikonsentra kuri match ku yindi bivuze ngo nta match zongera ku neglija ikindi kandi tugomba gukora côté offensif kugira ngo dushobore gutsinda cyane bitego byinshi muri match ya nibyo navuga.